Ndagira ngo tuganire mutangire mutubwira amazina yanyu. Amazina nitwa Wamahoro Jackie, nkorera kampani yitwa Eric Capitaine. Kampani yitwa Eric Capitaine ni kampani y'Abanyeshuti, ariko ifite icyicaro no mu Rwanda, niyo nyihagarariye. Icuruza imiti iyo mu bimera. Dufite amoko menshi y'imiti hano, dufitemo y'amibe, y'imibe, y'asima, igabanya isukari mu mubiri, igabanya umuvuduko w'amaraso, y'amainfection, y'irimeri, ituma imbaraga z'abagabo ziyongera bagatinda kurangiza, kandi banarangiza bakabasha gukora n'akatabi na ka gato. Dufite noneho n'uwongera abagore amazi n'ubushake. Abagore benshi kubera kujya mu mabona ko amazi arabura n'ubushake. Dufite imiti ibafasha. Dufite amaroji, dufite noneho n'imiti hano isa nk'aho ari ingenzi cyane kurenza indi yose. Dufite nk'umuti w'uruhara, dufite umuti w'uruhara, abagabo bagira ikibazo benshi cyo gutakaza umusatsi. Uyu nguyu rero ufasha umuntu watakaje umusatsi, aho wari uri kubongera ukamera kuba byihuse. Yego, mu byumweru bibiri umusatsi uba wameze. Dufite n'undi ushobora... Tutarava kuri uyu muti se, abantu wenda bashobora kugira ikibazo akavuga bati se ntabwo ari ukubera y'umuregisi wenda ni ugukabya muri shuwa ko umuntu ubu ngubu egisi ufite ibyumweru bitatu wenda kimwe kigiye kurangira ariko ubu umuntu aje kugura kwa mbere afite uruhara egisi pe yazanangira rwaragiye cyane rwose. Dufite n'ibihamya, dufite abantu benshi tuvuga kubera ko niyo bagiye ntabwo turi kubivuga ko ari muregisi kuko dufite icyicaro ushobora kuza ukatubwira ati mwarampemukiye mwamahugu tudakora. Mukorera he? Dukorera i Nyamirambo ku Ruganda akajya kuri stade imbere. Hari icyapa cyanditseho ngo Eric Capitaine. Rero uyu muti nyuma y'ibyumweru bibiri usiga mu mutwe uko woze musigamo umusatsi uramera. Ubundi ubu tutarajya wenda kure ubu aba ari ubuvuzi gakondo n'ubuvuzi gakondo bwo mu misiri. Noneho twakomeza tukavuga n'indi miti mufite. Dufite hano umuti ushobora kunywa ushaka kugabanya ibinure ku mubiri wawe, ushaka ko bigabanuka ku mubiri wose. Uyu nguyu urawunywa, ufata akayiko k'uyu muti ugashyira mu biyiko bibiri by'amazi y'akazi yawe ukanywa. Uyu muti icyumweru kimwe kumaze, nyuma y'amezi atatu bivuye ibiro bitari munsi ya 20. Ukangura ibinure byose biri mu mubiri kubera ko hari ibinure umuntu uba ukwiye gukenera, hari n'ibizamo kubera ibyo turya. Ubwo ni byo ukangura. Dufite n'uyu nguyu ushobora kuwusiga aho ushaka kunanuka. Niba ushaka kunanuka ku nda ntiwusige, ntikagende. Niba ushaka kunanuka ku maboko ntiwusige, amaboko akanuka. Niba ari ku kibuno aho ushaka kunanuka ntiwusige, mu minsi 29. Dufite n'undi, uyu nguyu ni urukingo rwa prostate ku bagabo. Abagabo benshi bakunda kurwara iriya ndwara, ni kanseri bafata ku gitsina hasi. Urasiga, uranywa, uranywa amazi y'akazi yazi, ni urukingo ku muntu utayirwaye. Uyirwaye nawo ni umuti kandi ni ibimera imiti yacu yose ntabwo bishe imiti. Ngo dufite noneho n'undi muti uhagarariye indi miti yose. Ushobora kunywa cyagiye wumva utameze neza ukajya kwa muganga ntumenye icyo urwaye, ukajya wumva ati ntabwo umeze neza mu mubiri. Uyu ni umuti uhagarariye indi miti yose. Urawunywa igihe utameze neza, urwaye cyangwa utarwaye, ukamera neza kandi nta kintu wangiza mu mubiri. Dufite rero n'iyi miti ivura yongera imbaraga abagabo mu mibonano. Imiti ushobora tuguha ukagura ubuki ugashyiramo ukajya unywa ikiyiko mu gitondo na nimugoroba. Umugabo bimufasha kurangiza vuba, ukiza indwara yo kurangiza vuba. Icyo bikora bikangura imisemburo, hari ama organe mu mibiri yacu asa nk'asinze. Iyi miti rero uyikoresheje birongera ugasubirana imbaraga wari ufite mu gihe wari ukiri mu myaka 27-28. Ugatinda kurangiza ugakora n'akakatu uba umeze neza n'akakatu ugashobora kugaho. Dufite rero niyongera gukora amazi n'ubushake. Dufite uyu nguyu ni umuti wawe. Amibe abantu benshi barwara amibe kubera amaresitora n'ibiki. Kandi amibe nayo ushobora guteza ikibazo cyo kugira ute wa mugabo kurangiza. Uyu muti w'amibe nawo turakugira akayiko kamwe ukajya unywa muri bibiri by'amazi y'akazi. Ni umuti ntabwo woroshye. Amibe ati hanyuma aha ngaha muri expo muherereye hehe, umuntu yabasanga hehe? Muri expo hari tente iri inyuma ya Tekino, niho winjirira. Ukinjira muri iyo tente ubona ahantu handitse ngo Eric Capitaine. Naho ngaho dufite n'undi muti umwe w'ingenzi, umuti w'amasinezite majoramu. Uyu nguyu urateka amazi, ntabwo ari ukoroshya, ni umuti. Uteka amazi akabira, ugafata igikombe cy'amazi yabize ugashyiraho ukipfa ukanuka. Ntubikora ari uko ufite kirize, ubikora igihe cyose. Yuzi kurwaye sinezite.
hanyuma wenda iyo ibingibi ni mwe mubyikorera cyangwa murarangu oya ibingibi ni company itwa Eric Kapiteni ibikora ikorera muri Egypt ikicara no mu Rwanda mu Uganda no muri Tanzania no muri Kenya abantu bagaragiye bacu cyo pomade cyangwa pomade yo bitwa mu kigo kwakundi kameze neza mu kigo urayisiga ukifite ufite n'iyindi pomade n'iyindi aba kuri gute nayo ni umuti urasiga bikagenda neza ufite n'iyindi ufite n'iyindi pomade urebye umugongo urebye umugongo mu magufa urisiga kamera neza hano dufite imiti myinshi cyane umuntu ashobora kwibazangira henze ntabwo henze igiciro cyiza cyane hano muri expo twabigabanye twashyize ku giciro cyo hasi yego nk'uyu nguyu hanze ya expo ni igihumbi icumi w'umugongo ariko hano turi kugurisha ibihumbi bitanu tugakora ibihumbi bitanu nk'uyu nguyu hanze ya expo turi kugurisha ibihumbi icumi hano turi kugurisha birindwi uyu nguyu hanze ya expo turi kugurisha makumyabiri na bitanu uruhare ariko turi kugurisha ibihumbi makumyabiri usize tugurisha ibihumbi mirongo itanu turi kugurisha ibihumbi makumyabiri uyu nguyu wo kumukanaruka hose tugurisha ibihumbi icumi turi kugurisha ibihumbi bibiri ibiciro biri hasi biri mu rwego rushimishije murasaba iki rero abantu icyo dusaba abantu ni ukwitabira expo kuko harimo ibintu byinshi byiza kandi na nyuma ya expo dufite aho dukorera bakajya baza bakaduhahira kuko ntabwo ari ngombwa ushaka kujya kwa muganga iyi miti ni ibintu by'ibimera ni amahoyire akoze mu bimera kandi iyo umuti uruganda aravuga kubishishikariza abantu bakaza bakareba ibyiza iremewe mu busanzwe cyane ntabwo yakugira mu Rwanda itemewe baba barapimye ubuziranenge byose nta kibazo ibyangombwa byose turabifite urakoze cyane turimo dusobanura uburyo iyi miti ikoramo ariko umuntu ashobora kumva abaye interese akavuga ati se nabakuraho aba bantu wenda nyuma ya expo nshaka kubabona wabaha kontakite zawe hanyuma ku buryo banaguhamagara kontakite turazifite ku buryo tudahaguta nyuma ya expo dukorera i Nyamirambo mu Ruganda akajya kuri sitade Mumena nimero wahamagara ni 0 7 8 25 72 91 3 wagira isubiremo 0 7 8 25 72 91 3 ni njyewe uhamagara ni njyewe ukwitaba nanjye ukubutse ubwo abashaka kugutereta oya n'umutwe nisa kumereka ntabwo byemewe sawa sawa n'ababyuka ubwo babyihorere